Murakaza neza kuri Thinking Sport Rwanda. Muri ibi bihe u Rwanda rurimo byo kwibuka ku nshuro ya 32 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda 1994, ndabasaba kwibuka twiyubaka. Mu Rwanda aka kanya turi kuvugana, ibihumbi byinshi by'abakobwa bari guhinduka abagore mbere y'uko buzuza imyaka 18. Abantu bavuga ibintu byinshi bitandukanye, ariko nta muntu n'umwe uvuga ku bintu biba biri kubera mu bwonko bwabo. Tugendeye ku rubuga Springer, bivuga ko 8% y'abakobwa bari hagati y'imyaka 15 kugeza kuri 19 mu Rwanda baterwa inda. Ariko ibi ntibibangiza mu buryo bugaragara gusa, ahubwo ihungabana riteye ubwoba ribera mu bwonko bwabo. Tekereza ko ufite imyaka 16 ugaterwa inda, umuryango wawe ukagutererana, watekereza ko waguma ukomeye? Abasaga 6% y'ababyara mu Rwanda bari munsi y'imyaka 18. Uyu mubare urakomeye cyane, ni munini cyane. Aya ni amakuru yatanzwe n'urubuga rwitwa Pure Africa News. Urubuga rwa Springer Links ruvuga ko mu turere tw'u Rwanda tumwe na tumwe iyi mibare irenga ikagera kuri 12% bose. Ndagushishikariza gukanda subscribe nimba utarayikanda. Guterwa inda ukiri muto bishobora kugutera ibibazo byinshi by'imitekerereze. Reka tubinyuremo kimwe kuri kimwe. Gusa ibi ntibireba abakobwa gusa, namwe bahungu batera amada birabareba. Ikintu cya mbere, agahinda gakabije. Ababyeyi benshi batujuje imyaka y'ubukure bahura n'agahinda gakabije, bagatekereza kwiyahura n'amarangamutima yabo agahungabana. Ibi biterwa n'ikimwaro, ubwoba no kumva ko ubuzima burangiye. Ntabwo uri gutekereza ko ufite uruhinja gusa, uba ufite n'igitutu, ubwoba n'agahinda gakabije. Ibi byose turaza kureba aho biba bituruka. Icya kabiri, ushobora gushyirwaho akato na sosiyete. Umuryango ushobora kukwanga, sosiyete n'inshuti zawe zikakwironda, ukava no mu ishuri. Ibi bitera kwiburira icyizere no kwishyira mu kato. Mbese sosiyete ibiri guhana uyu mukobwa, ariko ikibagirwa ubuzima bwo mu mutwe bwe ko buri busigare bumeze. Ikintu cya gatatu ushobora guhura nacyo ni ihungabana. Iyo guterwa inda biri kumwe n'ubukene, kubura ubumenyi cyangwa gufatwa ku ngufu, bishobora kukuviramo indwara y'ihungabana, cyangwa se ntiwizera abantu, cyangwa ugatinya no kujya mu mibano. Ikintu cya nyuma aricyo cya kane turi buvuga ahangaha ni ukuva mu ishuri. Guterwa inda bivamo kuva mu ishuri no kugira ibibazo by'imibereho. Ibi bituma witakariza icyizere, ukibaza n'uko ejo hawe hazaba hameze. Reka turebere hamwe guterwa inda kw'abakobwa bakiri batoya ikibitera. Ikintu cya mbere kibitera ni ubukene. Icya kabiri ni urugomo. Icya gatatu ni ukugira ubumenyi bukeya. Icya kane ni ugushukwa n'imbuga nkoranyambaga. Icya gatanu ni ukuvugana n'ababyeyi gake gashoboka. Reka mbaho ubutumwa buto rero. Guterwa inda ukiri muto si ikosa, ahubwo akenshi ni ubukene, kutavuga no kubura ukuyobora. Ku muntu wese uri kumva iki kiganiro, aho guca urubanza, ahari ugomba gutangira gusobanukirwa. Ibi nitutabivugaho, uru ruziga ruzakomeza iteka ryose. Ese wowe hari ikindi wumva naba nibagiwe? Gishyire muri comment. Ndabakunda cyane, mukore subscribe, mukore share, like na comment kuri iyi video, kandi dukomeze kwibuka twiyubaka. Ndabakunda cyane. Ciao, tuzabonane muri video y'ubutaha, kandi ntimukibagirwe kuguma mudusapotinga kuko ni mwebwe dufite. Ndabakunda cyane.